turabasuje mwese mukurikiye PN4 Africa tubaye ikaze muri uyu mwaka tugiye kuganira ku makuru atandukanye by'umwariko turabihera ku kibazo cy'imurasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Kuri ubu ngubu abanyekongo barakaye cyane cyane abari Kinshasa batangiye kuri imyigaragambyo iri kwamagana imiryango mpuzamahanga itari kugira ikikora gifatiye kugira ngo intambara ndetse n'umutekano muke bikomeje kuvugwa mu burasirazuba bwa Congo bibe byahagarara. By'umwariko rero tugiye kurebera hamwe uruhare ndetse n'ubushobozi bw'imiryango mpuzamahanga iyi ngiyi abanyekongo bari gutunga urutoki ko nta kintu iri kubafasha, hanyuma turebe n'icyo iyi miryango yakora niba koko ifite ubwo bushobozi. Ngiye basuza ndi Placide inshuti ariko muri studio ndi kumwe na mugenzi wanjye ni Jean de Kanijabo. Jean de Dore neza? Muraho neza Placide, ko mbona tumeze nk'abatashye ubukwe tukaba tugiye kuvuga intambara. Tugiye kuvuga ku ba diplomate, niyo mpamvu tugomba kwambara nk'aba diplomate. Yego n'amahoro. N'amahoro. Reka nsubize n'abakurikiye PN4 Africa turabifuriza kugira amahoro. Yego. Ntabwo rero byacu bitinda, reka dutangira. Kanijabo, ubundi iyo bavuze imiryango mpuzamahanga mbere yo kugira ngo twinjire ku kibazo cya Congo, imiryango mpuzamahanga urayemera cyangwa ntabwo uyemera? Muri communauté internationale, umuryango mpuzamahanga twaze tuganira ariko nkumva hari ukuntu utayemera, bimeze bite? Ntago kuba nyemera cyangwa ntayemera biyibuza kuba ibaho mu isura no mu ishusho yamwe y'abadukurikiye muyemera cyangwa se yawe nawe ushobora kuba uyemera, simbizi uraza nawe kutubwira. Yego. Ariko the so called international community cyangwa se ibyo byitwa imiryango mpuzamahanga ni mpuza yahe mahanga, kuko nk'iyo urebye abantu bamwe bavuga ko igihugu cya Somaliland yego ntabwo cyemewe na African Union. Yego. Uwo ni umuryango wafatwa nk'uhuza amahanga y'ibihugu bya Afurika 54, ariko ntabwo bibuza Somaliland kuba hari ibihugu bimwe bya Afurika bifite ambasade yemera Somaliland bikaba yafunguramo na ambasade yayo. So ikintu cyitwa international community ni ikintu nge ntarasobanukirwa neza. Ndibuka ubwo mu Rwanda mu kwezi kwa karindwi kwa 2016 habereye inama ya African Union. Yego. Madame Louise Mushikiwabo icyo gihe yari Ministre des Affaires étrangères w'u Rwanda, Ministre w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda. Ndabyuka ko namubajije nti ko mugiye kwakira President Bashir al-Assad. Yego. Omar al-Bashir wa Sudani. Assad ni wo muri Syria. Kandi ari president ukekwaho ibyaha bya genocide. Yakoreraga abantu muri Darfur byavugwaga nyine. Bajanjawide. Ni gute mugiye kwakira president nk'uwo nk'igihugu cyabayemo genocide yakorewe abatutsi? Arambwira ngo mugomba gutandukanya politike n'ubucamanza mpuzamahanga. Ijambo mpuzamahanga je souligne ça hari 2016 ho turi 2024. Imyaka ishize ari 8, sinzi niba wumva icyo kintu. Yego ndabyumva. From that moment wenda ndagira ngo mbwire n'abantu aho naho ku icyo kintu cyitwa mpuzamahanga. Kuva icyo gihe 2016 ndatangiye kumva ko ikintu cyitwa mpuzamahanga gishobora kuba gitandukanye n'uko twebwe abanyarwanda, abanyafrika n'abantu dufite ubunararibonye buke, ngewe namwe mudukurikiye muri politike, bishobora kuba tutumva ikintu mpuzamahanga icyo ari cyo. Tukagaruka ku kintu cyitwa urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC, bakakwereka ibyaha ba Bush bakoze, uburyo bateza Iraq, uburyo bateza Afghanistan abanyamerika, uburyo bisha abantu, uburyo babeshya ngo bagiye kurwanya iterabwoba, ariko akaba nta munyamerika n'umwe uragezwa mu rukiko rwitwa mpuzamahanga mpanabyaha. Ariko bakakuzanira ba Charles Taylor, ba Laurent Gbagbo, bakakuzanira ba Uhuru Kenyatta, ba William Ruto, bagiye barugera. Aho ni mu butabera. Ndimo ndakubwira nanjye nshingiye cyo nari nabajije Louise Mushikiwabo. Aransubiza ngo mukwiye gutandukanya politike n'ubutabera mpuzamahanga. Ubundi byo politike nta wayitandukanya n'ubutabera, kimwe kigomba kuba kiri munsi y'ikindi. Kiri munsi y'ikindi kirisho ni ikihe? I think politike kuri hejuru y'ubutabera. Kuko uzasanga mu gihugu runaka president qui est politicien ari ushyiraho umucamanza mu rukiko runaka. Sinzi niba uri kubyumva. Ndi kubyumva. Ntago wenda abadukurikiye muzashobora gusobanura bagomba kwigenga. Ntabwo baba bugomba.
nta kintu na kimwe kigenga kuri iyi si, icyo cyo abantu bazakimenya. Ntabwo wigenga? Nigenga se gute? Ninde ukugenga? Ntabwo muzi ariko ntabwo nigenga, ibyo nabyo ndabizi ko ntabwo igihe ufite. Ntabwo nuko nguko ubayeho. Reka nta kibazo wowe wigenga, tubwira uburyo wigenga muri ibyo wigengamo, ariko ibyo bintu byo kwigenga no kutigenga forget about. Abantu bajye babaho muri realite y'uko isi ibayeho. Placide, ubwo nanjye kubwira nyine ibyo bintu by'ubutabera mpuzamahanga na politike n'ibiki. Ibi byitwa n'imiryango mpuzamahanga. Ubwo urashaka kumbwira ngo communauté internationale. Communauté internationale ni ikintu nanjye ubwanjye ntashobora kwicara hano ngo nsobanure. Communauté internationale ni ikintu mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi cyarebereraga ibintu biri kuba. Communauté internationale ni ikintu mu gihe cya Société des Nations CDN, Société des Nations ya kera yaje kwitwa na UN. Ni ikintu cyabaga urumva kigakora ibintu abantu barimo barebera. Okay? Yego. Ntabwo ntekereza ko ibyo ngibyo ari ibintu byo kuvuga ngo ni communauté internationale, ngo ni aya wenda we no kubisobanura ubwo n'abadukurikirana bafite kurumva communauté internationale cyangwa se umuryango mpuzamahanga niba bawumva gutyo. Ariko icyo ngiye nari ngamije no kugira ngo twerekeze muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo Kinshasa. Hari imyigaragambyo iri kuba by'umwihariko ubu tuvugana mu gitondo mu ntangiriro z'iki cyumweru ndetse no mu mpera z'icyumweru twatangiye mu mpera z'icyumweru gishize niko nabivuga muri weekend haba imyigaragambyo warabibonye ikomeye cyane ku biro bya MONUSCO Kinshasa. N'imodoka iratwikwa ndetse n'abakozi ba MONUSCO babwirwa amagambo maba ari mu rwango. Ngira ngo n'uyu harimo Abanyacote d'Ivoire ni ibintu byamaganiwe kure n'abakuriye MONUSCO bavuga ko bidakwiriye. Ariko ngira ngo na nyuma yaho twahoze tubona imvururu mu ntangiriro z'icyumweru nabwo kuri ambasade y'Abongereza iri muri komine yitwa Gombe aha ni Kinshasa naho aho imyigaragambyo yakomeje abaturage ndetse twabonye n'amashusho aho abaturage rwose barakaye cyane bajya kumanura ibendera riri hejuru. Hari ibendera rya European Union umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ndetse n'ibendera ry'icyo gihugu cy'Ubwongereza. Bavuga bati ibintu ko biri kuba mu gihugu cyacu ntacyo muri gukora. Ati imiryango mpuzamahanga ko tuzi ko mwagakwiye kuba mwumvikanisha ijwi ryanyu ku rwego mpuzamahanga. Ibi ni biki? Ubwo rero icyo nari mbivugiye ariko ntibivuga ko communauté mpuzamahanga bivuze MONUSCO kugira ngo umve Loni, hanyuma ni ambasade y'Abongereza wumve Uburayi n'ubumwe bw'Uburayi muri rusange. Ntiwibagirwe ko na ambasade ya Amerika ikintu abantu wenda bashobora kuba batamenye nuko yazengurukijwe abapolisi benshi kugira ngo abigaragambye bataba bagirira urugomo kuri iyo ambasade y'igihugu twita ko gikomeye. Ni igihugu gikomeye na empire y'Amerika. So Kanijabo ndagira ngo umfashe gusobanukirwa neza n'icyo abanyekongo bakeneye kuba iyi miryango mpuzamahanga bafasha. Duhereye cyane cyane kuri Amerika, ariko turajya kuri Amerika nyemera tuvuge kuri MONUSCO n'abandi turagenda tubazaho. MONUSCO urabona ari ikintu yakabafashije ko bari kuyirenganya cyane no kuyirenganya cyangwa ahubwo hari icyo yakwiye kubira iri gukora itari gukora cyane cyane muri ibi ngibi biri kubera mu burasirazuba bwa Congo. Afite byose biraza gushingira ku kibazo buriya wantaye mu mutego cyangwa utayima abadukurikira kuri PNF Africa, ariko ntabwo ikintu cyitwa communauté internationale gisobanutse pe. Wenda ugisobanukiwe mu badukurikira azabitubwira, ariko nge ntabwo nkizi. Okay, communauté internationale katuvuge Loni na MONUSCO kuko niho hantu abanyekongo bateye muri kwa gatandatu. Tuve kuri MONUSCO tujye kuri Amerika, tuze ku Banyaburayi. Akenshi niyo bari kode European Union bagiye kumandira ibendera ryabo binyuze kuri ambasade y'Abongereza. Loni nayo ubwayo ntisobanutse kuba ngewe na Placide twakishyira hamwe n'uriya muvandimwe giti mu jisho uri kudukamera tukavuga ngo turi cyangwa turi igihugu, bigasaba ko tuzemezwa ko turi igihugu na kanaka. Uri kumva ko kantu donc bisabye ko
abanyarwanda bo mu majyepfo, mu burasirazuba, mu majyaruguru, mu burengerazuba no mu mujyi wa Kigali bemezwa ko ari u Rwanda bitewe n'uko icyitwa Loni cyabishyizeho kashe. Ninde ufite uburenganzira bwo kuba kuri iyi si Umuremyi waduhereye ubuntu yemeza ko undi ariho kandi abibona ko ariho? Ntabwo nsobanukiwe neza ushatse kuvuga iki? Donc hari igihugu cyitwa Somaliland. Abaturage baravuze bati twebwe twishyize aha n'aha twitandukanyije n'ibi bintu byitwa Somalia byirwa bijya kwipresenta muri Loni byohererezwa ingabo mpuzamahanga ngo zigire gute. We don't want that. Intara yacu twishyize aha ngaha twe tuyise Somaliland. Ninde wo kuza kwemeza ngo twemeye koko kubaye Somaliland bitandukanye cyangwa se birenze abo ngabo bishyize hamwe bakemeza ko ari aba naba? Kubihakana se? Urashaka kuvuga ko ninde wo kubyemeza? Urumva niba nge nawe plus iyo Somaliland urumva ni igice nyine cyomoye kuri Somalia. Yego. Ari byo bakunze kwita balkanization. Niba wenda ntibeshye. Ntago ngende mbifata nka balkanization n'imvugo ikoreshwa n'impamvu zanyu za politike n'impamvu z'abanyarwanda. Ariko ni igihugu cyoze kiri Somalia kiza kwitwa Somaliland. Kimwe na Sudani y'Epfo yahoze ari Sudani iza kwitwa Sudani y'Epfo kubera impamvu runaka. Ari ibihugu ariko ibyo biratandukanye. Uwakoze ibya Somaliland atandukanye n'uwakoze ibya Sudani y'Epfo, ko uwakoze ibya Sudani y'Epfo yihutiye kwemera Sudani y'Epfo nk'igihugu cyemewe muri Loni. Uwakoze ibya Somaliland impamvu itemewe nayo nuko nyine bitakozwe n'uwo washakaga ko Sudani y'Epfo. It's okay. Uwo ari wese wabikoze aho bahagaze na hadahagaze ntago ngiye nshaka tubireba. Ikiro cyo nuko nyine Somaliland yaturutse kuri Somalia na Sudani y'Epfo igatuka kuri Sudani. Icyo cyo turakyemeranye. Ariko ikingenzi tuze kureba n'uburyo byakozwe n'ababikoze, kuko ntabwo kuba byarakozwe n'uyu dushobora kubyirengagiza kandi biriho. Yego wenda turi kuri Somaliland nubwo wenda atariyo twari twateye duturuka niba ariko navuga tugarutse kuri Congo baravuga ngo MONUSCO na Loni nta kintu bari kuvuga kuri biri ko muri Burasirazuba bwa Congo. Nje nakubaje nti urebye harubona hari icyo Loni yakora, ndetse ubundi Loni na Amerika ni bimwe ntago bitandukanye kenshi. Hari icyo bakora aba bantu i New York bakicira bakavuga bati ikibazo giri kubera muri Congo hari uburyo cyakorwamo kigakemuka, cyane cyane ko abaturage bari Kinshasa bari gutunga toki iyo MONUSCO, Loni ndetse na Amerika muri rusange. Gutunga gatoki MONUSCO nuko bamwe mu baturage b'Abanyekongo ntabwo mbizi ariko nibyo ndi kwitekereza biraho. Nuko bamwe mu baturage b'Abanyekongo bamaze gusobanukirwa ko umutwe w'iterabwoba uremereye kurenza indi iri muri Congo ari MONUSCO. Ntekereza ko hari abantu bamwe dushobora kubyumvikana. Ni umutwe w'iterabwoba MONUSCO? Ntabwo warubizi gute se MONUSCO kandi tuzi ko ari peacekeeping, bari muri mission ya peacekeeping, bari kugura amahoro wenda bananiwe kuyagarura. Ariko se ninde wawise umutwe w'iterabwoba? Nukuvuga ngo ntabwo ari ngombwa kuvuga ngo ninde, ni ngewe noneho. Nukuvuga ngo kuva mu 1999 uri kuvuga ngo uri kugarura amahoro ahantu bikaba bigeze muri 2024 aho kugira ngo agaruke arushaho kubura. I think waba ahubwo uri kugira uruhare mu kuyagira, kuko umukuyabuza. Kuko ushobora kuvuga ngo nge ndi Placide nihaye intego yuko muri 2025 mu Rwanda abaturage bazaba bafite amazi meza. Byakunanira uri umuntu koko waharaniraga icyo, kavuga uti ndabona byanze. Byanakunanira ukicara ugasobanura uti dore impamvu byanze. I think hari abakandida mu bihugu bya Afrika bitandukanye cyangwa by'i Burayi yicara akavuga ati ngewe Boris Johnson ndabona byanze reka nigendere. Just to be frank, Loni yigize yicara ngo ibwire abantu ngo dore impamvu twageze muri Congo hari imitwe 10 ubu akaba hari imitwe 200. Yigize ibyo bubwira. Oya urebye n'abakritika iyi mission ya Loni usibye ni mission ya MONUSCO n'izindi mission zose za Loni ziza mu bihugu cyane cyane bya Afrika. Usanga abakritika bavuga bati aba bantu by'ukuri nta kintu kimwe bamariye. Ikindi ukwiye kumenya mission za Loni cyane nka Congo yo mission za Loni ntago zijya ahantu hatari inyungu za Loni iyo witaga Amerika. Reka ngiye mu mujyi wawe. Oya sinshaka kujya mu mujyi wanjye, nguma mu mujyi wawe. Ndawujyamo kubera ko Loni nanjye ntago nyibona muri sense itandukanye na Amerika n'abamurengerazuba bw'isi, kubera ko ntabwo bazajya ahantu
hatari icyo bazahakura. Let's take an example. Haiti bari kubwira Kenya ngo yohereza abapolisi. Narabisomye narabibonye. Kuki atari kubwira ngo yohereza abasirikare? Urakeka ko ari oya njye ni kukubaza ntago nkeka ndakubaza. Okay, njyewe Roni niba ishinzwe kugarura amahoro yaje kuyagarura muri Haiti kwitajyayo. Oya ariko aho ngaho biratandukanye. Biratandukanye, hari n'abantu wenda yeka ko ari uburyo conseil de sécurité ndakeka rifata imyanzuro nk'iyo ngiyo yo kugira ngo muri Haiti hari amahoro. Oya muri Haiti conseil de sécurité Haiti igihari ntago ari guerre civile, ntago ari intambara. Nagatsiko k'amabandi ariko hari amahoro. Ako gatsiko k'amabandi kashyira amahoro. Nagatsiko k'amabandi ariko ntabwo kari kurwana, ntago ari impande ebyiri ziri kurwana. Roni ntabwo ibereyeho impande ebyiri ziri kurwana, ibereyeho kubungabunga amahoro ku isi. Yego niba uzi charite yabo. Yego ariko icyo ndi kukubwira ndavuga urugero. Ntabwo nekereza ko conseil de sécurité ishobora guterana ikavuga iti niba mu gihugu runaka hari ikibazo wenda cy'amabandi cy'abantu banyura umujyi ngo Roni ngiye kwitambika muri ibyo. Okay. Amahanga abatigrinya muri Ethiopia yigize yohereza abashinzwe kubungabunga amahoro. Roni yagiye muri Tigre. Ndi kukubaza nanjye. Oya wenda kandi jabo. Ko ari umutwe warwanaga na leta yemewe. Gutanga ingero zitandukanye n'ikibazo cyo kuvuga kuri Congo. Ntago zitandukanye. Urashaka kunyobya? Yego. Urashaka kunyobya ukajya ukarenga ikibazo turi kuganiraho cya Congo. Ndakigaruka kajya muri Haiti kandi ikibazo cya Haiti itavwe n'icya Congo. Nta kibazo. Ikibazo cya Abanya-Haiti bakeneye amahoro. Tugaruke oya buretse ndagaruka nta kibazo. Congo burasazwa bwa Congo. Ndahagaruka plasi. Turi kuri Monisco. Ngenda kubaza abanya-Haiti bakeneye amahoro nkuko abanyekongo bayakeneye cyangwa ntago bayakeneye. Oya buri muntu wese ubundi ni human rights uburenganzira bw'ibanze. Abatigrinya n'abanya-Ethiopia bakeneye amahoro nkuko abanyekongo bayakeneye cyangwa ntago ari kimwe. Of course n'abarakeneye. None se kuri kubitandukanya kandi umuryango warashinzwe muri 1945 ugamije kubungabunga amahoro ku isi n'umutekano. Uri kubitandukanye nyine ushaka ahubwo nawe mbwira icyo ugambiriye. Ngenda shaka tuganira kuri Congo. Nta kibazo naho ndahagaruka abadukurikiye tutabayobya. Oya ntagaruka kubayobya ahubwo nufata igihe tuganira ibya Haiti. Nabyo tuva muri Haiti tugere muri Tigre kuko ni ibihugu bitandukanye bifite context zitandukanye. President ntagaruka ikibazo kiri muri Congo gitandukanye n'icyo muri ntagaruka kubayobya. Ndashaka kukwereka ko ahubwo wowe mfasha kugira ngo nimuta dufite n'imikeya. Yego. Ureke kutujyana muri Haiti tuyorokere muri Saza bwa. Oya erega iyo sobanura turi kuri ya theory ya proximity. Nta kibazo. Ngenda ndayifite nta kibazo. Tuzajyayo ariko isobanura ibintu ugomba no gutanga ingero za Roni itagiye kuko itari hafite icyo yari hakeneye. Nicyo ngenda nashaka kuganishaho. Okay, nta kibazo. Reka tubereke muri Saza bwa. Roni ntiyagiye. Monisco imaze imyaka irenga 20 ivuga ko igarura amahoro. Abenshi bashira ko byanayinaniye ndetse nanone nayo mpamvu guverinoma ya Kinshasa itemereye kubaha kubongerera igihe. Kinshasa yarabyanze yabati mwe mugende turashaka ubundi buryo tugarura amahoro. Ari naho babonye ko ingabo za SADC zo mu majyepfo ya Afrika zirimo Afrika y'Epfo, Malawi ndetse na Tanzania babona nk'igisubizo nyine kigomba kubafasha kugarura amahoro. Ariko mu by'ukuri urebye nka Monisco n'ibirego bayishinja hari abandi babona ko hari ifite ubushobozi kuba hari icyo yagakwiye kuba yarakoze. Iyo mvuze Monisco ubwo navuga na UN muri rusange ndetse na Amerika. Nakubaje nti urabona ubwo bushobozi bufite cyangwa ntabwo bafite? Ariko abantu bose bazi Monisco neza bazi ko icyo yagomba kuba yarakoze yagikoze cyane agikora. Iki yakoze rero dufasha kubareza icyo yibye ubutunzi bwa Congo nko bayibutumye. Ntabwo ari ukuvuga ngo ubwo bigiye kungarura. Ariko aho ngaho reka ngusobanurire n'abadukurikiye babyumve. Ni bamwe bashinja Monisco ko hari n'amafoto yagiye ahagaragara ngo hari imodoka zabaga za Monisco ziri ku murongo. Yego bari kwiba amabuye zanakora impanuka bakabona arimo amabuye y'agaciro bari gusahurana. Hari n'abavuga ko ubwo n'abakritika Monisco mu rusange iyi mitwe ikorana na Monisco, iyi mitwe twaje intwaro irenga 200 bavugaga. Ikorana na Monisco kugira ngo nyine iyo chain yo kwiba amabuye y'agaciro bayibe mu buryo bworoshye. Hari imitwe bavuga ko ifite ibirombe igenzura. Monisco ikaba nyine umucano nziza yo kunyuzamo ayo mabuye ndetse amabuye gaguruka igoma Monisco ibireba bakohereza mu bihugu bakomokamo cyangwa se
abo baba bayibatumye ariko muri rusange wenda tureke iyo side iri negative yabo tureke kuri side wenda ibyo bashyiriweho ubwo bushobozi barufite cyangwa bafite birangira ndavuga na Amerika muri rusange oya ntago bari murambaza ikibazo gitandukanye n'ibyo umaze kumbwira niba icyo bashyiriweho ari ukwiba oya ubwo bushobozi barabufite mu nyandiko buretse niba icyo bashyiriweho peacekeeping ivuga nyine karugura amahoro ntago ari ukwiba nta hantu namwe ku isi MONUSCO wabona yagaruye amahoro mu Rwanda se mu gihe cya minwari ndago urugero yego nituvuga mu rugero nta kibazo umbwira uti dore hano yagaruye amahoro wishimye ntitujye kuri extreme ngo tureke kureba nta extreme nshaka yagaruye amahoro hehe ndago urugero biterwa n'igisirikare cyangwa se n'abari muri iyo misiyo muri Central Africa misiyo ya Loni iriyo harimo n'abasirikare b'u Rwanda nubwo hariho n'abandi basirikare bagiye kuri coopération militaire hagati y'u Rwanda na Central Africa ariko muri rusange amakuru aturukayo avuga ko abari muri misiyo ya Loni ku ruhande rw'u Rwanda yaba ari igisirikare n'igipolisi bagerageje kugarura amahoro hariya ayo makuru ku ruhande rw'u Rwanda nyine kuki utavuze ngo ku ruhande rwa MINUSCA ni MINUSCA ni amakuru mfite hariya ni MINUSCA I think kuki utavuze ngo ku ruhande kuki byitirirwa witwa Valentine Rwabizi kuki byitirirwa u Rwanda muri Congo byitirirwa Bintou Keita ureba nanone cyangwa byitirirwa pays d'origine ya Bintou Keita byitirirwa nde niba muri Central Africa byitirirwa u Rwanda amahoro ari muri Central Africa ari muri Congo yitirirwa nde nta mahoro ahari ntashaka kwitirirwa Nepal no n'umutekano muke uhari n'umutekano muke uhari ntawo witirirwa umutekano muke witirirwa inyeshyamba nyine zitemewe ziri muri Congo ariko nta butumwa bwagiye kubungabunga uwo mutekano mutumwa bwaratsinzwe ntabwo nyine bwabashe kugera ku cyo babuhamagariye ari nayo mpamvu guverinoma ya Kinshasa hanyuma ubwabashije kugerwaho muri Central Africa kuki bwitirirwa u Rwanda nukubera ko bitewe n'uyu Archange Touadera niko yitwa president wa Central Africa afite umubano n'u Rwanda nkeka ko wenda ari n'uburyo iyo ni impamvu ya mbere ariko ikaba n'indi mpamvu y'uko u Rwanda ruza agaciro ko kubura amahoro rukaba rutatuma nubwo rwaba rurahanaha rwitirirwa ko amahoro adahari kandi ruhari yego warumbashije uti abantu bose bari mu siyaro ntago bajya bagarura amahoro nanjye ndakubwira ngo urugero rw'amakuru mfite ntago ari abantu ntago nimuze ngo abantu bose narimuze ngo MONUSCO nako Loni ubwayo hari aho babigerageje hose ntabwo twagenda narimuze ngo Loni Loni I mean Loni answer nge nta na rimwe ku ijana naba na 0.5 nta muri Central Africa ntibagerageje n'abanyarwanda nabyitirira abanyarwanda nkuko nawe uje ubyitirira abanyarwanda ariko banyuze muri misiyo ya Loni naba casque bleu nabo bambaye ingofero z'uzuba I don't understand none se kuba wanyura ahantu ibikorwa bikitirirwa igihugu kimwe mu bihugu 194 bigize MONUSCO buretse banzu mbwira ndeka ko nikanisha niba ari igihugu kimwe mu bihugu 194 bigize Loni kubera iki birangira byitiriwe igihugu kimwe kuki uwo president w'icyo gihugu birangira yumvise abanyarwanda kurenza uko yakumva ibindi bihugu ndagusobanurira uko nge mbitekereza nakubwiye ni impamvu ya mbere nuko u Rwanda na Central Africa binyuze muri Archange Touadera ari ukuntu bafitanye umubano n'u Rwanda nkeka ko banzu gumaho nawe utarenga niba mu bihugu 194 yego nuharenga urahita unyobye mu bihugu 194 bigize Loni yego kubera iki u Rwanda atari cyo gihugu gikomeye akaba ari cyo cyitirirwa iyo misiyo ko cyayigezeho nibyo nari gusobanura niho naganaga amakuru nyine mfite ngiye ku giti cyanjye nayo ngayo mfite kubera iki nuko ndi umunyarwanda nkonsoma amakuru arebana n'u Rwanda bishoboke ko hari abandi wenda bari mu zindi misiyo nabo wenda ari ushobora kuba ari abanyabene ashobora kuba ari abanyacote d'Ivoire bari mu yindi misiyo wenda nko muri Somalia nabo bashobora kuba hari icyo bagezeho ariko abo ngabo kuko nyine ntari interese kumenya ibyabo ngende interese kumenya iby'abanyarwanda niyo makuru nari mbashije kuguha nkavuga nti rero ntabwo twajyaho ngo tuvuge ngo ibintu byose ngo byarazambye ngo byarapfapfanye ngo nta kintu MONUSCO nako misiyo za Loni ziri aba twitare casque bleu ngo nta kintu bashoboye kwisi yose oya ntabwo nakwemeranya nawe cyo ko nacyo nemeranya nawe hano muri Congo barananiwe nanjye amaruta nabaha ntago ni hafi ya ntayo wa mugani wa munyamakuru wanditse inkuru ngo
ngo ibiciro bya peteroli ngo byagabanutseho amafaranga hafi ya nayo. Hanyuma rero tugarutse kuri MONUSCO nshaka kujya tubigarukireho. Nibyo uko baratsinzwe ntabwo babashe kugera ku cyo bifuzaga. Ariko ku rundi ruhande harabona ko hari icyo yari kwiye gukora kugira ngo ibibazo by'umutekano muke muri Congo babe barabashije kubikemura. Kuko imitwe yitwaje intwaro byatangiye ari umwe, ubu ngubu tuvugana irarenga 200 itwaje mu buryo butemewe. Abashyize uyo MONUSCO babonaga ko hari icyo yari kwiye gufasha ibyo bibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo. Ariko kubwo amahirwe make ntabwo iyi misiyo ya Loni yoherejwe muri Congo nabashije kubigeraho. Abasirikare bakomoka mu bihugu amagana bagiye basimburana muri Congo, za Brazil ku migabane yose y'isi, za Afghanistan hose bagiye bajya muri Congo, ntabwo ntacyo bageze bageraho. Bakavuga ko rero ari ugusahurana. Ni nayo mpamvu haravuga ko bitewe nyine n'imyumvire ya Africanism no gukunda iby'iwanyu kuko na Afrika hari ibitekerezo byaje biturutse mu baperezida batandukanye b'ibihugu bya Afrika batangiye kuvumbura ko misiyo ya Loni cyangwa se ibyo bavugaga bya zira nama zibera muri UN Security Council bakabona ko nyine ibyo bintu ari ibintu biba bishingiye ku magambo ndetse no ku nyungu zabo. Babona ko bishatsemo igisubizo ubwabo, ndetse nk'ibi ngibi tuvuga tuti nk'izo za SADC zifite ingabo, nk'izo za East African Community zifite ingabo, n'izo za African Union nabo bagiye bafite ingabo, izi bloke zose bakavuga ati se why not kwitwatekereza Loni kugi twebwe tutakwishakamo ibisubizo byacu. Naho ngaho igitekerezo cyatangiye kuza rero. Tshisekedi yavuga ati abantu rero nabo ni bagende azana East African Community ntibyakunda, SADC hari ubu ntumbaze SADC nayo ninanirwa sumba azabazazana. Ushaka kugira icyo akavuga ati byose ndabona bitari kuvamo, reka nzana n'abakomando b'abacancuro b'abanyamerika n'urugero nguhaye, cyangwa se nzana abacancuro noho bari trained b'abarusiya cyangwa se abanya-Ukraine cyangwa se b'abanya-Israel. Ibyo birashoboka ko Tshisekedi afite ubushobozi bwo kubikora bitewe n'iki n'ibuye ry'agaciro n'ibitaka ababundi babyita. Uyu mbere na mbere ni perezida w'igihugu cyigenga, afite uburenganzira ku gihugu cye bwo kuzana no kwirukana washaka. Ariko kuba uribuka ko nkuru nziza mu 2015 yangiye abantu kujya mu gihugu cye bivuga ko bagiye kugarura amahoro. Sovereignty y'igihugu igomba kubaho. Arabyemerewe n'ibyo navugaga, afite n'ubushobozi Tshisekedi yabikora, abose yabazana. Nicyo navugaga. Ariko rero nkiri kuri MONUSCO na Amerika harabibaza bati ibibazo byose biri muri Congo bakabona ko yaba ari Loni ndetse na Amerika bafite ubushobozi kuba babikemura, ariko ntibabikemura. Nawe uremeranya navuga ko ari misiyo yo gukomeza ahubwo kwiba Congo, birengagiza gukemura ikibazo ahubwo bakagiteza. First of all, mission ya Loni muri Congo ni iyihe? Niyo tubona yanditse cyangwa niyo tubona ikorwa? Misiyo ya MONUSCO, misiyo ya MONUSCO yatangiye ari MONUC, bagiye kuyirukana iravuga ati no MONUSCO n'ejo bundi bari kuvuga ko izagenda, ariko ntago mbizi, ushobora kuzitwa Monigoma simbize ntago mbizi. Bafite trick, bafite n'ubwenge bwo guhindura uko babishaka n'uburyo babishakamo, niba Loni yabo izabikiriho. Nyine misiyo ya MONUSCO ni iyihe kuri wowe? Niyo tubona cyangwa ni yanditse mu mpapuro baduha no mu byo maraporo baduha? Iyo uyirebye, iyo mbirebye mbona uko iri muri misiyo ya peacekeeping. Umuntu akwereka hano muri pome, bahita muri pome y'ikiganza, cyangwa hano muri kureba abadukurikiye, ariko ubu ukwiye kumenya niba icyo akwereka ha na hano nta kindi gihari. Ariko ubundi tutagiye kure, tutagiye hirya no hino, ibyo abanyepolitike baba barimo ntabwo akenshi babihuye no kuri kw'ibyo bereka rubanda. Cyane cyane nk'aba baba bicaye mu nama nk'izi ngizi zibera i New York muri Amerika, akanama ka Loni gashinzwe umutekano ku isi gagaterana, tugiye kudeployinga abasirikare 5 bagiye muri Congo kugarura amahoro. Ibindi biba biri inyuma ntabwo tubimenye, tubona zira communique ziba zanditse neza cyane ati we are going to have everything kugira ngo amahoro n'umutekano bigaruke. Hano muri Sirazavuga ko communique zisa neza rwose. Misiyo ya peacekeeping bakabaye bayijemo. Nta no communique ya Loni itabisa neza. Communique bazitegura neza cyane. Usibye na Loni
naho muri East African Community no muri SADC ubona amakomunike yabo ari very clean. na M23 ujya kubona ukabona ngo nous portons connaissance à la communauté nationale et internationale kibaza abo bantu babazi ibi bintu uko bibaho cyangwa nabo barabizi ko ibyo bari kuvuga ariko mu buryo buri diplomatique niko biba bigomba kugenda. Diplomasi si ikinyoma. Banzo nyumve uko biri kose niba ikinyoma kiryo jambo ribaho ni nayo mpamvu ikinyoma ntago bigihindura ukuri. Nta kibazo okay komeze nta kibazo. Kuba diplomasi uyita kari ikinyoma cyangwa se icyuka ibaho abantu mudukurikiye nimuzantera amabuye. Oya nta kibazo ugomba kuba liberale nivugira ibintu uko mbyumva. Diplomasi ubwo ni ikinyoma ni nayo mpamvu uzabona abantu bavuga ngo tugiye gukemura ibibazo mu nzira ya diplomasi ariko ejo cyangwa ejo ukasanga umwe agiye hanze ashize undi ku karubanda ati yarabeshaga. Ariko izo ni inyungu za politike ziba zibishemo ariko diplomasi ibaho. Ibihugu birahahirana ibihugu biragenderana bitabaho ntabwo bigenderana ku bw'inyungu. Nta muntu ushobora kubwira Placide ko ngiye kugurira iyo karuvati ukumva ko nyina kugureka. Ibyo ntago bibaho. Iyi karuvati ntago ngiye yanyuze mu nzira za diplomasi narayiguriye. Nyine umuntu wese n'ikintu cyose hari akantu narebye ko umuntu wavuze ngo uvuga ko diplomasi itariho kandi mu by'ukuri uvuga ko diplomasi yo diplomasi iriho nyine ku bw'inyungu. Ni kimwe na politiki ari nacyo kibazo abantu batazi ibi bya politike bashaka kuyitiranya no kuba u Rwanda na Israel byasinya amasezerano, kuba Congo na Amerika byasinya amasezerano no ko ari ibihugu bingana kuri table. No, nta gihugu kingana n'ikindi kuri table, ari byo mwita diplomasi. Kimwe ko ari umuntu ungana n'undi. Yes, ibyo rero ni ibintu mwe mu byita diplomasi ariko cyangwa nanjye mbyita diplomasi wenda ariko njye mu mujyo wanjye nawe. Ibyo jambo ni ibyo byose existence y'ijambo ntago bize existence y'ibyo bisobanuye. Reka aribyo tuvuga Placide cyangwa Kanini. Reka aribyo tuvuga reka kuryirengagiza. Rirahari kuba rihari. Ugiye no muri dictionnaire ubona icyo rivuze impamvu ryaje. Ko ryaraje reka turivugeho turi kuryirengagiza. Diplomasi ntago ngiye nshobora kurivugaho mu mujyo waryanditse kuko na demokarasi nge nawe turabizi ko uwayizanye iyo yazaniye abanyafrika itandukanye niyo afitiwe kandi ari bo rya none se demokarasi na diplomasi no gwenda byenda gusa oya demokarasi ireke nacyo diplomasi urumva ibiganiro by'amahoro binyuze mu nzira za diplomasi akenshi niwo muti bibazo akugira ngo habe intambara niko akenshi biba bivuga kuko ni henshi hagiye habaho ibiganiro bya diplomasi intambara igahagarara. Icyo ngicyo ngira ngo urakize hari ingero nyinshi zagiye zibaho kimwe nuko ari aho wazima kimwe nuko ari aho diplomasi yanze wazima kuko uyu munsi abantu baraganira umuntu akagira ngo baganire ibiganiro bya diplomasi ariko hari undi mutego kabutindi wihishe inyuma ya cya kindi batwerekaga ariko hari aho ibiganiro bya diplomasi byakemuye ibibazo hatabaho intambara. Ntago ibiganiro bya diplomasi bijya kuza kuko mbere na mbere abanje kuba amakimbirane imyigaragambyo intambara bakavuga ngo ari Kongo abantu bakwiye kuganira siho bizira. Yego ariko muri Kongo abantu bari kuvuga ngo M23 na leta nibaganira ariko ntago bivuze ko hatabaye intambara. Yarabaye ariko bakabaye baraganiriye mbere yuko ibyo byose biba nibwo nakabyise diplomasi. Diplomasi za nyuma y'urupfu rw'abantu nawe gerageza nawe guca reka guhakana ibintu byose nkaho bitabaho. Hoya ofite ntabwo ngiye guhakana ko diplomasi baho Placide. Ikintu kiriho hari naho ibiganiro bya diplomasi byagiye bibaho hatabaye intambara. Tubwire nyine ngenda ndashaka buretse gato vuga uti hagati ya Israel na Palestine byarabaye, vuga uti hagati y'u Rwanda na Uganda byarabaye, vuga uti hagati y'aba naba byarabaye. Wenda tubigendere muri uwo mujyo cyagiye biba mu bihugu bitandukanye ntago aka kanya ntago ngiye kugura utonde ariko urumva icyo ndi kuvuga ntabwo nshaka kuvuga hagati y'ibihugu byombi ndashaka kuvuga nyine inzira diplomasi ku bantu barwana hagati yabo byagiye bibaho abantu bikarangira bumvikanye ariko barwanye kurwana ubundi diplomasi ni igisobanuro cyo kuba abantu bananiwe mbere na mbere kumvikana ku byo bakabaye bumvikanaho. Kuba Tigrinya baraganira na leta ya Ethiopia bakumvikana ntibigire wenda impact nini cyane cyangwa se bikagira 90 na kangahe kwijana ntago bivuze ko batarwanye ntibivuze ko hari abapfuye ntibivuze rega kugira ngo banakwemerera hari uruhande rumwe rufite intege nke
n'undi rufite intege nyinshi Yego. ni kimwe n'ibingibi bavuga bya demokarasi babyita conflict resolution hari uruhande ruba rugomba kuba ruri hasi urundi ruri hejuru akenshi ni nako biragenda no muri parti politique parti politique ishaka kujya ku butegetsi hari ibiri hasi indi hejuru n'ibyo bya Tigre nuko bimeze akenshi ni kimwe n'ibya 23 habara bari hasi n'abandi bari hejuru bafite pouvoir so aho ngaro kugira ngo ntabwo ufite pouvoir ntabwo byoroshye ko yahita yemera ibiganiro bigize muri diplomasi wowe ukiri hasi turagaragaza imbaraga niho icyo ngicyo uri kwirengagiza nuko nawe ubwawe uri mu rugo urufite urugo rwiza rukomeye ntabwo ushobora kugirana imishyikirano n'umuntu w'umukene w'umukarani gusa urumva mwakwicarana ntanze urugero rw'umukarani undi muntu wenda umunsi yawe utishoboye ntushaka kugirana ibiganiro nawe kuko urumva amaboko atareshya naramukanya ariko wa muntu uri mu ntege nke iyo atangiye kukwereka ko ari umuntu wakaganga ushaka kwicara nawe nawe urugero nk'umukarani muturanye ejo bundi wenda ashobora kuba ataricaranaga nawe umukire kuri kontwari ejo bundi akabona udufaranga akazamuka akicara kuri kontwari imwe ubu ngubu azaba afite noneho ubushobozi bwo kuganira nawe kandi mbere ntabwo ubushobozi yari abufite ni kimwe no mu bihugu yaba ari hagati mu bihugu biba birimo amakonfuri n'izi guerre civile akenshi niko byitwa diplomasi banza unyumve kandi ijabo banza unyumve akenshi umuntu abanza agakwereka ko afite ubwo bushobozi nako bigenda ni nayo filozofi akenshi niko bigenda n'ingero nyinshi niko nizo dufite uyu muntu atangiye kurwanya rero akakwereka ko afite ubwo bushobozi uhita ujya kuri pressure kwemera kwicara nawe kumezamo hanyuma ibibazo bigakemuka mu buryo bwa diplomasi diplomasi urashingira ku kivugo kitariho ubanje wakana communauté internationale ko waje kwemera iyo abantu bari ku rwego rumwe ntabwo bajya muri diplomasi ubu iyo abantu bari ku rwego rumwe nk'uko tubizi muri iyi ntambara yo muri Ukraine na OTAN cyangwa n'Uburusiya baba baragiye mu biganiro bikemera kuko ari Uburusiya burabizi ko abanyamerika babakinga Ukraine bafite nucleaire ari Uburusiya burabizi ko nyine buri ruhande ruzi ko rufite nucleaire kuki batari kuganira urashaka kuvuga ndikubaza nyine kuki batari Uburusiya na OTAN buganira na OTAN cyangwa buganira na Amerika wenda twita umwambaro ukomeye reka tuyite Amerika kuko OTAN nayo nabaze mbona arimo ibibazo bikomeye cyane yego reka tuyite Amerika yego kuki bataganira kandi bombi bafite nucleaire nkeka ko kuganira kwabo byashoboka nta kintu kidashoboka kuki bitaba impamvu bitaba 2022 mu kwa kabiri 2024 mu kwa kabiri byashoboka cyane rwose ko impande zaganira ahubwo ikibaho nyine nuko hari intere urese abareba inyuma nicyo nge nitaga diplomasi nawe urangarukiye nicyo nitaga diplomasi n'intere diplomasi ntabwo na politique n'intere byose yego byose na politique n'intere byose pe nta kintu erega business n'intere duvuga ngo hari politique ni journalism turi gukora nayo n'intere hari politique ariko munsi ya politique hari diplomasi nukuvuga ngo politique ni umubyeyi wa diplomasi yego niba politique ari intere ni gute diplomasi itazaba intere ntago erega turi kuvuga rumwe wenda nubwo uri kwirengagiza fact zimwe na zimwe oya ntago nzirengagiza ngiye cyo nirengagiza nuko ibyo byitwa ibiganiro ibyo byitwa diplomasi ibyo byitwa communauté internationale byose bumbe mu kintu cyitwa politique arizo za intérêt dufite yego hano rero kumbwira ngo Congo ngo MONUSCO ngo it is the so called ngo international community which is going to bring peace and security imyaka igashira kuva muri 1999 ni nko kuvuga ngo UNDP iranga ushinzwe iterambere ngo guteza imbere ishami ry'umuryango w'abigenga ishinzwe iterambere uraza ukamara imyaka irenga 70 cyangwa 75 uri mu gihugu ushinzwe iterambere utaragenda mu myaka 75 hari ubwo uracyateza imbere iki inde mu buhe buryo ariko abantu bose ntago batera imbere rimwe niyo mpamvu bagomba guteza imbere ntago ari iterambere kuri buri wese oya urashaka kunjyana mu mujyo ntaza kwemeranya nawe uvuga ko hari ibintu byose bitaba reka tugaruke basi muri Congo muri Congo impamvu nashaka kubaza nti urabona hari icyo MONUSCO yagakwiye kuba yarakoze itakoze ariko ntabwo icyo yakabaye yarakoze yaragikoze kuko ari cyo yari ishinzwe gukora kuki udashaka kumva ko yari ishinzwe no kugarura amahoro ngeze ndabyumva gute
impamvu kandi muri communique twabonye bavuga ko baje gukora amahoro nta hantu twize nta runtu nsoma bavuga ko baje kwiba amabuye ibyo byo babikoraga mu buryo butemewe n'amategeko ari nabyo bamaze kubona iyo roni yawe imaze kubona ko babikora mu buryo butemewe n'amategeko nyumva neza iyo roni yanjye imaze kubona ko reka wenda nyishyireho pardonne kuyigushyiraho iyo roni yanjye imaze kubona ko ibyo yaje gukora atari byo iri gukora yaremeye iravuga iti no mwicare tuvuge kuri ibi twagiye gukora ibi ariko dore turi gukora ibi niba itarabikoze ntibigaragaza icyo yari ije gukora urumva Placide wowe ushobora kugirana ikibazo na madamu wawe ukicarana nawe ukamubwira ati ariko wenda nakabaye nagukoreye iki ariko si cyo nakoze ariko mu rwego rwo kugira ngo tugire aho duhuriza muri ya diplomasi Placide yavugaga y'ibiganiro reka basi nemere guhari iki nawe wemere guhari iki none tubone aho duhuriza iyi monisco yanjye yaje guhuriza nanjye hehe ako karakanyuze mu communauté internationale abanyekongo bari kwamagana harimo monisco harimo ndetse n'ibindi bigo bikomeye n'amambasade yabyo bari kuyatwika n'abakozi babo bakatwikira yego tugaruke no mu bihugu by'uburayi bagiye kuri ambasade y'abongereza ndetse n'idarapo rya European Union n'ibihugu nyine byo mu Burayi iyo urebye rero muri iki gihe ibi ngibi nyine abaturage bari gukora muri Congo usa nkaho uhita ubona ikimenyetso kigaragaza ko nyine Congo isa nkaho iri gutera umugongo abo turi kwita communauté internationale ano bazanye n'iryo jambo ari umurengerazuba bw'isi iki cyo nashaka kugira ngo duse nkaho tugarukaho umfashe kucyumva neza ntabwo ngiye mbyemera gutyo kubera ko abo bantu bafite amayeri menshi Sankara yigize avuga atarapfa Thomas Dore Sankara abantu baramuzi wo muri Burkina yigize avuga ngo bagashaka buhake n'abana babi cyane uramwirukana aho kugira ngo agende agahindura strategy ngende umwe mu bantu ntabwo ndi 100% ushobora kwicara nkakubwira ngo biriya nabyo biri gukorwa na MONUSCO karindi guteza iriya myigaragambyo kugira ngo igamije iki uzareba amateka ijya guhindura izina ikitwa MONUSCO ivuye kuri MONUC byagenze bite bitubwire kuko arabica yagaragaje uburyo itagenda mu gihe muri Congo hakiri ako kaduruvayo ubwo ya mitwe n'urugero yasanze ari 10 yari maze kuyigira 100 n'urugero ntabwo ariko biri exact ikavuga iti no nimaze kubijana wenda twagira gutya ariko tugakomeza guhatiriza tugakomeza gushyiramo imbaraga zishoboka zose nk'abana beza nk'abantu baharanira ariko tukareba ko hari icyo twageraho wego twaratsinzwe twitwa Monika ariko let's see kuki none itabiri kubona ko igihe cyayo kigeze muri analyse zanjye ngo yemeranye na Tshisekedi wenda 100% cyangwa se 70% ko igiye kugenda ariko igahita itangira ubiti hano ntago turi buhave niba umutekano muke ari mu burasirazuba bwa Congo ubugeze n'Kinshasa ubugeze na Bandundu ubugeze naho Congo ubugeze na n'urugero umutekano muke ni manifestation z'abaturage nta kibazo ntago ari intambara hano muri Congo ari intambara erega byose niko bihera kandi biri kubera Kinshasa ni resultat cyangwa se ni byavuye hano muri mu burasirazuba bwa Congo erega biriya byose niko bihera Placide ariko nagombona ko umutekano bitangira ari ari minwari iri kuza mu Rwanda bavuga ngo abantu bari gushaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda ngo baturutse muri Uganda ngo reka tujye kurinda abasivile ngo reka tujye bikarangira ibaye ikintu kinini bitangira ivuga ngo ariko ngo ni imyigaragambyo ngo ambasade ya Amerika muyirinde ngo yabongereza ngo mufunze amashuri tugatangira ari utuntu tumeze gutyo aba bavandimwe bacu nabahanga bagenda bagrava situation uko bayagrava mu jisho ryawe no muri microscope yawe ukajya ubona ari ikintu kinini nkuko bakwereka bacteria muri microscope kara kantu gato utabonesha ijisho wagera muri microscope ukabona ari ikintu kigiye mu jisho ryawe ahubwo cyaba ari ikindi ko guti yewe bamuretse muri mugumya ranye bukijara kaviza nabonye amazi asanzwe ngaya ayo muri robine hari umuntu bayafashe nyine mu karahure bakoresha microscope arareba ati bashaka kugaragaza nyine uburyo kunywa amazi adatetse aba yanduye no amazi asanzwe nta kintu ubona ariko yishizemo
muri microscope ubona ari ibintu by'imiyogoto binini cyane babigenda gutya bikatakata. Niyo rupe rero MONUSCO birimo irareberamo abanyafrika n'abanyekongo by'umwihariko abanyekongo ubwo nari mvuze Loni. Niyo rupe cyangwa se niyo microscope bitureberamo ikavuga iti reka dutwike imodoka yo muri Cote d'Ivoire itiyaguka yiyamirize ivuga iti mwumve n'abanyafrika bagenzi banyu mutangire kuba nyamara byanyu birakomeye nubwo batangiye kwadukira n'abanyafrika bagenzi bacu kabaye tangire mutitire muga buti no buri abanyekongo bazagera no kuri stage bavuga ariko mutubabarire MONUSCO ntigende kubera aya ntago uko mbibona aho ntago nemeranya nawe yego kuko ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo nacyo kiri guteza n'imyigaragambyo hari Kinshasa ntago mbona ko MONUSCO bashaka kuba bayihindurira amanda kuko nibyo nakubwiraga ibintu byarahindutse ntago ari nk'ibyakirakanije ubyangu byemere buracise kendi yamaze kubona uko ikibazo giteye afite n'abajyanama ariko mbitekereza cyane cyane nk'iba abaturage bamaze iminsi bari kujya kuri zo ambassade bari kujya kwamagana MONUSCO ntago mbona ko ashaka kuza indi mission ya Loni bazi nibyo MONUSCO itabashe gukora ngo basimbuze indi mission ya Loni ahubwo igishoboka niki nibyo nakuye ko Tshisekedi nyine afite ubushobozi ashaka kuba yazana ahubwo abandi bantu bamufasha Imana izadufashe iyicano izaba ikiriho natwe tuzabe tukiriho kugira ngo turebe ibyo Placide ari kuvuga nibyo ndi kuvuga njye naguhaye ingero z'ibishoboka n'uburyo byagiye bishoboka burya bizakunda ibyo ngubwira ahubwo wowe naguhaye ingero z'uburyo yari Monique yahindutse MONUSCO ariko biratandukanye na situation y'iki gihe muri iki gihe hasigaye hari ibice by'isi bibiri bipezanya yego iyo tuvuze Loni ni uruhande rwa Amerika muri iki gihe hariho equilibre y'ubutegetsi bw'isi Tshisekedi biravuga ko afite support yo kuri Global South y'Abarusiya ndetse n'Ubushinwa ari nacyo kintu abenshi bavuga ko gishobora kuba MONUSCO yanze kuvayo hari ikiganiro nshaka tuzaganiraho cy'uburyo banza mvuge igitekerezo cyane Gaddafi yagiriwe nabi yego abo ba Global South bagafatanya nabo ba North whatever Western countries bakaburizamo imitungo ya Gaddafi. Ntabwo mbona ko politike y'Abarusiya ndetse na politike y'Abashinwa ifite ihuriye na politike ya byita conspiracy theories ariko aba n'abantu bamwe oya ntago ari bamwe reka tuzabigira ikindi kiganiro politike yabo babara tugaruka muri Congo abasocialiste yego n'abakapitaliste nta nimwe ikiriho ndaguha urugero uko umurusiya yagukoloniza ntago ugeze wumva bose bundi tukabita ko bagashaka buhake sinzi iryo jambo niba ryakora ariko mu by'ukuri urebye imyumvire yabo na culture ziratandukanye warabona culture y'Abashinwa bagutegeka ngo ube influence yabo ntago babigutegeka mu buryo buri direct nk'abanyamerika n'abanyaburayi ariko nabyo rabitegekwa mu buryo bundi gusa n'uburyo butaragarira n'uburyo butaragaragarira twese oya ndaguha urugero hari ibintu nakwita ko byatembera mu burengerazuba bw'isi akenshi na kenshi mwe mwirengagiza kandi bifite icyo bivuze bitewe nyine n'icyo kintu cyo gukomeza gushaka gukoloniza abantu ubundi bafite ikintu cyitwa colonialisme muri bo gikomeye cyane bakavuga bati human rights iyo uvuze ngo uburenganzira bwa muntu ngo abaryama n'abuje igitsina ngo ni uburenganzira bakongera bakaza bakavuga bati amadini no kwemera nabyo bakabishyiramo imbaraga iyo urebye ku gice kindi ndi kwita Global South Uburusiya n'Ubushinwa ibintu bya human rights ntabwo mvuze ko batsikamira cyangwa se bakandamiza abantu ariko ni nako media ya mu burengerazuba bibagaragaza ko batsikamira ibyo byose ariko hari amateori ngo human rights ngo democracy ibyo bintu ni ibintu abo mu burengerazuba bw'isi banakoresha nk'iturufu kugira ngo bakreating imirimo ako by'ukuri wareba realite ziri kuri tele ugasanga ibyo ngibyo ntabwo hari ibintu twagakwiye Placide icyaba kiganiro kireke byakwiye kuturangaza hanyuma rero iminota iri no kugenda wa mugani dusiga sinzi tukona ku musozo ariko nyemerera ngira akantu gato mvuga urumva ikibazo kiri muri Congo bari ni nko wafite ikibazo ariko ugagerageza gushaka igisubizo mu nzira zose zishoboka no ngo Congo ifite ikibazo cy'umutekano muke bamara imyaka irenga 20 abaturage batoya aba b'abasivili bari kugenda bava mu byabo bahunga yego nibo bari kugenda ba victime y'ibibazo byose
rero bo mu kubona igisubizo bakakibona nyine muri izo communauté internationale ko ziracecetse nyine ziri kuri ibintu biba ntacyo ziri gukora niba ari guhuza impande zombi zitavuga rumwe bakaba bazihuza zikumvikana niba ari ubundi buryo bakwirukana iyo mitwe iri ku butaka bwa Congo iteje ikibazo bakaba bayirukana ndetse n'uburyo bahuza nyine iyo mitwe abashaka kujya mu gisirikare bakajya mu gisirikare abasivile bakajya mu gisivile abakoze ibyaha bakabibazwa n'ubutabera nubwo numvishe ko ubutabera utabwemera ko baho ibyo byose nibyo abaturage b'abasivile abanyekongo cyane cyane abafite bene wabo bashiki babo cyangwa se barumuna wabo bari muri izo nkambi z'impunzi bari gukurwa mu byabo bifuza ko iyo miryango mpuzamahanga ko niba ihari niba hari undi muntu wese ufite ijambo ryakumvikanisha iki kibazo ko kibe cyakemuka nicyo ngicyo bari kuvuga nta kindi kintu bari kuvuga rwose kanijabo ngira ngo niba nta kindi wongeraho nagushimira reka ibundi ingingo iba ibiremereye cyane ntabwo ndi umuhanga muri ibi bintu ariko hari uburyo mba mbyumva n'uburyo mba mbibona n'uburyo amateka yagiye agaragaza uburyo ibintu byagiye bisimburana ni ibyo gutegereza tukareba kuko nk'ubu abantu benshi ntabwo bemera ko intambara gatatu y'isi iri kuba ariko abazabyiga mu mateka abuzukuru banjye cyangwa abawe bazabibona ko intambara gatatu y'isi iki gihe iri kuba n'abari bariho mu gihumbi intambara y'isi urayemera njye nta kintu nemera nta n'ikintu intambara ya mbere y'isi urayemera n'intambara ya kabiri y'isi ntabwo njye myemera n'iya gatatu y'isi ntabwo nyihakana kubera ko abariho mu 1914 icyo gihe ntabwo bari bazi ko ari intambara y'isi iri kuba babimenye nyuma yaranditswe ntabwo amateka yandikwa ako kanya ari kuba abayanditse ni bande yandikwa yarabaye abayanditse si bagerayo amateka yandikwa n'abatsinze intambara bari ibintu abanyaburayi bavuga n'abanyamerika bakabimediatiza bakabishyira mu itangazamakuru bagashyushya abantu ariko by'ukuri wakora analize ugasanga harimo n'amakabya nkuru intambara y'isi nanjye we ntabwo njya mpfa kuyemera intambara y'isi kandi intambara y'abanyaburayi ntabwo isi yose ishobora kujya mu ntambara harafuwa ngo byite ni intambara y'isi ariko amateka ikintu twemera yandikwa n'uwatsinze intambara twarayize cyane twayize igisubizo ni twarayize ariko kandi twayize tudashobora kuyicarenjinga twaje gukura dusanga intambara y'isi tutayemera bamwe muri twe ariko ntabwo ari bose ngira ngo kanijana hari ikindi place nta kindi ariko ibi ni ibintu abantu bakwiye kugenda baganira kugira ngo ubwenge burusheho kugenda buturuna bunareba ibiri kuba n'ibizaba cyangwa se n'ibyabaye kugira ngo abantu bakomeze kubyigiraho bamenye niyo MONUSCO impamvu yayo aho yerekeza uruhare rwayo mu bibera muri Repubulika ya Demokarasi ngira ngo biri mu bintu twagiye tugarukaho cyane reka ngushimire cyane kanijabo wakoze cyane Placide na PNF Africa tugiye ikiganiro cyiza kirimo impaka ngira ngo rero nahanga dusoreje ikiganiro cyacu reka mbashimire mwese mwamudukurikiye ariko by'umwihariko nibukigera hano ndagusaba gukora subscribe hagana hasi hari akazogera kugira ngo amakuru n'ibiganiro kuri PNF Africa bijye bikugeraho ku gihe hanyuma rero ngi Placide ngira inshuti mwamuri kumwe nshimira cyane kanijabo Jean de Dieu turi kumwe mu izina rye ndetse n'iryanjye muri rusange bifatanyije hamwe bashimire mukomeze mugire byiza naho utaha